Hello everybody, muraho neza mwese, turabasuhuje aho muri hirya no hino, abadukurikiranye muherereye mu Rwanda, abadukurikiranye muherereye i Burundi, mu majyepfo, mu majyaruguru, iburasirazuba, uburengerazuba, tutibagiwe n'umujyi wa Kigali. Icyo tubasaba nta kindi, ni ukujya mudukurikirana, ubundi tukabaha live, tukabaha amakuru agezweho, tukabereka ukuntu ushobora kwiteza imbere. Ni wowe ubwawe ugomba kurwanira ejo hazaza heza hawe. Nta wundi uzaza kugufata mu mugongo, nta wundi uzaza kuba hagati yawe kugira ngo aguteze imbere. Wowe ubwawe ni wowe ndwanyi y'ubuzima bwawe. Banza wumve ko ushoboye kandi wumve ko ushobotse, ibindi byose tuzagenda tubana gatanu kuri gatanu, tubigishe buryo ki ushobora kwiteza imbere, from nothing to something, from zero to success. Ibyo ngibyo nibyo twifuza. Tukifuza yuko utera imbere, tugatera imbere twese, igihugu tugafatanya kucyubaka, tukakigeza ku rwego twifuza kuba cyageraho. Turifuza yuko ubuzima twavukiyemo atari bwo abana bacu bazavukiramo, ubuzima twavukiyemo, ubuzima twakuriyemo. Tukifuza kuba heza kandi heza hafite ikofi, kuko udafite amafaranga nta kintu na kimwe uba uvuze. Ejo bundi hari akantu nababwiye kandi njya nongere mbasubiriremo: umugabo ufite amafaranga ajya kwa nyirabukwe, n'iyo baba bafite isuku, isuku iyo ari yo yose baba bagira, yaba yambaye inkweto, yajya kuzikuramo ngo "Oh, oya, itambuka, ni karibu cyane, ngwino, wikwirirwa uzikuramo." Ariko uzajyeyo uturuka uri underground, nta mafaranga ufite, urebe bazakubwira ati "Oya, se ko ugiye kutwanduriza se?" Eh? Iyo ufite amafaranga, aho ugeze hose baguha karibu kandi bagutaka ibisigo n'ibisingizo bigaragaza ko kuva na kera wari umuntu ushoboye kandi ushobotse, wari umuntu babonagamo iterambere. Ariko iyo byanze gato, ebana, imvugo zihita zihinduka, bakakwita ikirumbo, bakakwita yuko ntacyo n'ubundi wari buzigezeho, waba uri umuhungu ngo wari ikirara, waba uri umukobwa ngo wari indaya, ibyo byose nyine bibi bikuzaho. Wowe rero rwanira icyo ushaka kugeraho, urwane no kubaka ikofi, ubundi ibindi byose bizaza. Ahari ikofi haba icyubahiro, ahari ikofi haba ubwiza, ahari ikofi buri cyose kiza kihasanga. Brother and sisters, banza wumve yuko ari wowe ndwanyi y'ibyo ushaka kugeraho. Nubanza kumva ko ari wowe ndwanyi y'ibyo ushaka kugeraho, n'ibyo ukora byose bizakugirira akamaro. Kandi nanone ubanze uhe agaciro icyo urimo gukora, icyo urimo gukora nonaha banza ugihe agaciro. Nugiha agaciro, nacyo kizaguhesha agaciro mu gihe kizaza. Mu kanya ngiye kubakorera live, mbabwire buri kimwe cyose, mbabwire ibyiza bitatse ino mihanda, ibyiza biri muri ino mihanda yacu, kugira ngo turusheho kugenda tubana gatanu kuri gatanu.